Nongeye kubasuhuza, njye ndi B1 Promoter, iyi ikaba Truth TV Rwanda. Mureke dusengere abavandimwe b'Abanyakenya kuko bamerewe nabi. Haba abajene ndetse n'ababyeyi babo na barumuna babo na ba sekuru babo babyukiye ndetse bari no kurara mu mihanda kubera yuko ntibashaka Ruto. Ubu parliament bamaze kuyigeramo yo already bayitwitse banayisenye. Ikindi bashaka, bari gushaka ko Ruto ava ku butegetsi. Ntibamukeneye. Ruto yababwiye ngo barindire 2027 babimwerekera mu matora. Abandi nabo ti ntabwo turi muri za projet za Arsenal badutega umwaka, 2, 3, turashaka kugenda ukatuvira aha Ruto. Waje udusezeranya kuzagabanya imisoro, udusezeranya ubuzima bwiza. Ruto, ibi ngibi byose wadusezeranyije ntabyo turi kubona. Gupfa turaza gupfa, ariko mwibuke neza yuko intambara y'abasivile.